Bak Kristo nagakindaki katatubuza kusambana. Nagakindaki katatubuza kuroga abantu bazima yo. Ni gute umuntu yosaba imana inzu iki izina rye riri mu gitabo cyose. Ngo igitsure cy'Imana ngo kiri ku ngozi zibibi. Ngo Imana imare yo kwibuka kwabo mwisi. Bibiliya irimo amagambo abiri. Irimo inyuguti. Irimo n'ubugingo. Nigakeya. Haleluya. Nigake tuzobona abavuga butumwa batubwira ubugingo. Amen. Nabinyuguti. Nukuri ku Imana yaduhamagaye. Nyamuhirwa ibihumbi n'ibihumbagiza. Nabo kutubwira inyuguti. Kandi mbabwira amakuru. Abagera ku bugingo n'abafite ubugingo. Ukristo. Kristo ababazwa n'icyaha. Ubukristo butagandara budakora kiriyo iyo wabeshe. Ntabwo Kristo buba. Ubundi umuntu aza konja mu gahanga agahonga, isi ikamushiraho, agasigara n'amahirwe amwe gusa kugenda yihana. Nicyo gituma ibyo turirimba si bwo buzima. Ibyo turirimba si byo twara. Haleluya! Nicyo gituma ibyo turirimba si byo turi. Ni ibintu bibiri bidahuye. Turirimba imbaraga, turirimba isenzegeri. Tutafite habana. Tukaririmba kwezwa. Uwavuga ngo biri mu mutima w'uburirimbye kwezwa. Ngo bijya mu gahanga kaba yose bamateranye. Ariko hano tukaririmba kwezwa. Mani gitubabareya cyane. Mani gitubabareya cyane. Tituza twigisha inyuguti. Haleluya! Tituza twigisha inyuguti. Sibyo, biragatsindwa n'Imana. Titurabigisha binyuguti. Umuntu azajya muri teoloji agatahana inyuguti. Inyuguti zibaha mu mutwe. Uyu ni wo mwana. Iki ni cyo gihe, isahani. Ngo hindura ubugingo bwawe. Hindura imitekerereze. Hindura ubwenge. Vugurura. Nagazambesha abagabo bagakoka bagatanga ibintu bitabaho. Bakanshaka iyo nagiye bakambyutsa nkoze kubesha isi. Kabesha isi, nkayibesha, nkayubika. Abantu bagasara. Ejo mu gitondo bakirirwa bashaka ngo mbabeshe. Ndashimira igitondo nyanga cy'amaraso Yesu cyankijije. Narashitse umukobwa twahuye, naramubeshe mu kurega itangaza. Ndamubesha isi mushiraho. Ariko mu minsi yashize, Imana yanebukije ibinyoma nabeshe. Ndamujana hanze tujya kwicara ku kwezi. Ndamubwira ngo ikinara kibeshe, ikinara beshe. Kubera ko nzi neza ko Yesu naza nziturwa gukorwa n'isoni. Mbabarira ibinyoma byose nakubeshe. Dukomeze gutegereza Yesu. Arambabarira, aransengera. Tegereje ko Yesu azagaruka. Kadusome ijambo rero tuganira. Turaganira gahoro gahoro. Turasoma igitabo cy'Abaheburayo cya 12 umurongo wa 18. Abaheburayo 12 murongo wa 18. Abaheburayo 12:18. Timwegereye wa musozi ubasha gukorwaho wakaga umuriro cyangwa ngo mwegere igicu n'umwijima w'icuraburindi n'umuyaga w'ishuheri n'ijwi ry'impanda n'iry'amagambo abaryumvise bakingingira kutongerwaho ijambo kuko batashoboye kwihanganira ibyategetswe ngo naho yaba inyamaswa ikoze kuri uwo musozi bayicishe amabuye. Ibyo byose byari biteye ubwoba, cyo cyatumye Mose avuga ati, "Mfite ubwoba cyane, ndahinda umushitsi." Ahubwo mwegereye umusozi wa Siyoni n'ururembo rw'Imana ihoraho, ari rwo Yerusalemu yo mu ijuru, kandi mwegereye iteraniro ry'abamarayika batabarika. Amen. Mwami Imana, uyu ni umwanya ahantu naha turi babandi
bataratungana namba taranabonera bahora batunganywa na maraso ya Yesu kandi bakabonezwa kubwayo nuko n'ubundi bari kubitugirira aho dukinze namba ahubwo tukugururiye muri twebwe hose kuko hose hagayitse tugirira imbabazi zawe mwami mana yacu tweze rwose maze utwuzuza umwuka wera umunezero ibyishimo byinshi amahoro no gushira amanga ijambo ry'ubugingo rigere mu mitima ya bose kandi ritanzwe nawe turagushimiye kuko ubuntu uduhera ubusa uhinduye ubusa imigambi ya Satani nibishamikiyeho byose marembo y'ikuzimu n'aya myuka mibi byose bitsindwa imbere y'Imana yacu mwamuganze kandi utegeke cyureke ugarukire mu izina rya Yesu amena. Harigiye kimwe yusanga tuvuga Imana tukayiririmba tukayisenga tukarara mu butayu cyangwa tugafata iminsi 40 tugafata 21 tugafata nyinshi kuri iyo cyangwa mikeya ndakaza gatanga ubuhamya ari kukibaza pese koko Imana avuze ni ya yindi cyangwa ni ibindi kibaza Imana ivuzwe ni ya yindi cyangwa ni ibindi naraza katubwira makuru y'imyaka 3 ishize uko yahuye nayo etse aho twicaye tukumva ko turahinduka mu bitekerezo kugeza ubwo dushira hejuru tukarangurura ariko umuntu yamara gutuza neza ugafata kanya ukibaza etse koko iriya ni ya mana bavuze cyangwa ni ya yindi cyangwa siyo yavuzwe kibaza niba ari Imana yavuzwe cyangwa niba ari gisa n'Imana cyavuzwe mu Korinto baravuga ngo ibyitwa Imana ni byinshi cyane ariko ngo kuri twebwe ho Imana yacu nimwe ngo niyo yaremye ntiyaremwe zindi zose ngo zisangiye kubino niyo yonyine yisangije kuba hirengeye mu bwami bwo mwijuru none ukibaza iyi niyo cyangwa isi ireba abantu ireba style z'ubuzima buryo abantu bakijijwe ureba uburyo turirimba nuko dusenga ubuhamya bw'Imana tuvuga bizabitwara umwanya cyane umuntu akibaza iyi nivuzwe cyangwa n'ibindi bitari Imana bivuzwe ntaje bitekereza bene ubwo buryo umuntu akibaza niba ariyo cyangwa niba atariyo bakristo bakristo bibaye ngombwa umuntu wese agafata kanya kunyunguze agatuza kibaza Imana ye iyo ariyo iyo yizera iyo ariyo yaza aririmba iyo ariyo yaje avuga ko babonanye iyo ariyo yaje atambira iyo ariyo hari wakura umutima byinshi tugasigara na kimwe
wundi iby'Imana ibiza byumva batarabimana iby'umwuka ibiza byumva batarabanyamwuka abisi bajya bumva makuru bajya bumva ibinyabantu abimana bajya bumva iby'Imana bakumva Imana ubundi Bwana sifiwe na nta buryo twojana ihene kuri Harvard cyangwa Sorbonne cyangwa Cambridge ngo izoze yaramenye good morning nubwo twoyihanika tukayijana ku isi igahura n'abadokotere bakayigisha imyaka igihumbi yotaha yarakobotse mu mavi kwa kundi zisanzwe kuko ibyo twayibwiye si ibyayo ni kwa bisi kubabwira iby'Imana aho bahuriye nabyo kibaza bumva Imana kibaza bumva iby'Imana tuzamura ibiganza duweze si cyubahiro Bwana sifiwe sana tumara wambwiye unifate cyane kera ntangiye kureguka ariko n'ubundi birarangira nifashe akundi ndenzaho ndaguma nirwanye kugira ngo tange amena ntagize n'icyuya cyinshi cyane bakristo niba kera ya myaka yose twaga dutarama kurya nezerewe cyane sinzi ikintu cyabaye muri ibi bihe bya vuba kitanibaza ariko panahandi wanyu iri iwacu cyane Zani wazi wacu no hirya yaho abantu bazimana cyangwa ntibazimana Bwana sifiwe Imana zo turirimba zo tuvuga turayizi twarayibonye ngo babajije kirimbuzi na rupfu ngo barabibaza ngo ese ubwenge bubahe buboneka ngo biravuga ngo amatwi yacu ngo yumvise impuha zabwo ngo burenga nyuma y'icyo ntutubaze ngo bwari buhise ntibamenye iyo burengeye buriya imana imana tuba tuvuga Bwana sifiwe kuyimenya kuyimenya niko kwimuka mu isi ugatura mu ijuru abantu bo kubona mu isi kumenya Imana Bwana sifiwe niko gushira kwawe niba hari ikintu abantu banga niba hari ikintu kiremwa muntu cyanga yanga ikimumara yanga ikimusenya buri wese muri wa mwuka wibaberi wo kuba ku munara ngo tudashira ngo tugume tumenyekane natwe niwo mwuka watumaze ariko umwuka w'Imana uzuza ngo tumare natwe tudashaka gushira tugapfa n'umwuka icu tugatura duhanganye tukaba ubuzima butazanahusa ese turi kumwe ese turi kumwe Bwana sifiwe. Izishaka mbwi dusenyeshe ijambo ry'ubugingo. Dushire, dusibangatane. Nitumara gushira. Haba ikindi gisha kitari inaha kiri muri Kristo Yesu. Kikitwa icyaremwe gisha. Ibya kera bikaba birashize. Icyo twakibwirwa ngo dushire tukanga gushira ibyo ntitubikozwa ntitubishaka ntidushaka gushira Pawulo yaravuze ngo sinje uriho ni Kristo uriho jewe nduyu uyu
uyu keneye agaciro uyu keneye ko muvuga neza nduyu ukeneye sinzi ibindi iriya satumba yose Kristo sibyo ashaka arashaka Imana icubahiro tujya kujya mu ijambo iyi bibiliya iyi irimo amagambo abiri irimo inyuguti ikabamo n'ubugingo irimo amagambo abiri irimo inyuguti irimo n'ubugingo Pawulo yabwiye Abakorinto ngo kuko tutarabigisha binyuguti tituza twigisha inyuguti haleluya tituza twigisha inyuguti sibyo biragatsindwa nima titurabigisha binyuguti umuntu azaje muri theology agatahana inyuguti inyuguti zibaha mu mutwe mugabo nyabwenge yaravuze ngo mu bintu yagezeho muri isi bitangaje ngo mu bintu yibitseho ngo yagezeho biruta ibindi byose ngo numusa kuri by'Imana mu mutwe bigeza mu mutima ngo nubwo umutima n'umutwe byegeranye ngo nirwo rugendo rurerure ruruta izindi zose kuri isi ngo abagabo baza basaza batarurangije abagore bakarinda bapfa batarava ha mu mutwe ngo bagere ha mu mitima yabo nicyo gituma ibyo turirimba sibwo buzima ibyo turirimba sibyo twara haleluya nicyo gituma ibyo turirimba sibyo turi ni ibintu bibiri bidahuye turirimba imbaraga turi ibisenzegeri tudafite habana tukaririmba kwezwa wovuga ngo biri mu mutima w'uburirimbye kwezwa ngo bijya mu gahanga akaba yose bamateraniye ariko hano tukaririmba kwezwa Imana igitubabarira cyane Imana igitubabarira cyane torero Mundi arembye aravuga ngo kera nari mu isayo y'ibyaha ngo nibwira ngo ndu w'Imana ndi mwiza ariko nyuma ngo nasanze nibesha mudamu mwerutse kugirirekwa baduhaye mwanya muremure turaganira yagizirekwa ngo arimo ategura ibiryo mu nzu yumva ari mu gitaramo yumva ari mu mwuka yumva ari mu gitaramo yumva yagishya aragumara arategura ngo aho umugabo n'abantu ibiryo ngo yinjira mu cumba ngo reka abe nk'usenga kanya gatoya kandi wahafanga none kurya agiye ngo akikingura umwango ngo asanga umugabo mwiza muremure wera wese ngo aramubwira ngo semada harya ngo urashaka igitaramo aramubwira ngo ndagishaka databuja ngo aramubwira ngo nkurikira ngo abone ko batambuka muri salo bageze mu muryango ngo asanga esikariye ngo irenga mu mpinga z'umusozi urenga iriya kure cyane ngo bahita baterera wa musozi bagezeyo ngo basanga urusengero ngo runini rukinze imiryango n'abadirisha ngo bumve indirimbo muri rwa rusengero ivuga ngo uruwera uwera mwami Imana yacu uruwera mana yo mu ijuru uruwera mana y'abamarayika uruwera mwami bihe byose haleluya ya bwana sifiwe sana ngo barahagarara mukande gatoya ngo abona ko umuntu apfa mu isi ngo baramwirukankana ngo abona abapasiteri bararirimbye baterera mu mvu ngo ahita azuka n'imbaraga zitangaje ngo abona ko yitera rimwe ngo arenga ya mpinga y'umusozi ngo imiryango n'amadirisha ngo bihita bikinguka bya rwa rusengero ngo yumve ijwi rivugiramo ngo nimugurure amarembo ngo ishanga rikiranduka rigakomeza iby'ukuri ngo ribashe kwishyira ngo ahiriwe abatore gutaha ubwo bw'umwana w'intama w'Imana ngo bamese ibishura byabo
ngo begere ngo wa muntu arinjira ngo izuga izirakingwa imiryango irakingwa eh ereka haleluya bafandi nyuma yibi tuzoshamuje nyuma yibi tuzoshamuje mai umukanya gato akira aho wa muntu ngo bona kundi muntu apfa nawe ngo bararengeza batamumva ngo azukana bibiliya ngo ayifate ha mu gituza ngo itazamuka mu baraga ngo bararareze ngo ageze kuri rwa rusengero ngo habura n'umukingurira inzugi n'imiryango byose n'amadirisha byose wa mugabo ngo arareba arahebura ngo ntiyamenye havuye abagabo birabura ngo bamucurikane bamwerekerana inzira Yeremiya yaravuze ngo ni igihugu cy'igicuna kitagira ugituye ngo ni igihugu cy'igiswa cy'ubutayu ngo nandi umusenyi wotse ibirenge ngo hihebeshe umutima w'uhageze wese ngo ni igihugu gitwikiriwe n'amababa y'urupfu ngo agendera munsi y'ayo mababa y'urupfu Haleluya ngo yinjira mu muwa barutarigeze kubaho muziko ntumuka yaranganirije yarambwiye ngo umusumu Yesu naja nitorere mu bwami bwo mu ijuru abazoba baragiye ikuzimu bazibuka ikigabo kirabura cy'urutero rubi bazabona filime kibahagaze imbere kibinginga ngo nimuze mwiyunge na Yesu bitagishobotse rwararangiye bizoba ari bitagihe rwararangiye uyu ni wo mwana ikinicogi isahani ngo hindura ubugingo bwawe hindura imitekerereze hindura ubwenge vugurura haleluya vugurura bibiliya irimo amagambo abiri irimo inyuguti irimo n'ubugingo ni gakeya haleluya ni gake tuzobona abavuga butumwa batubwira ubugingo abenshi n'abinyuguti ni ukuri kw'imana yaduhamagaye nyamuhirwa ibihumbi n'ibihumbagiza n'abo kutubwira inyuguti kandi mbabwira amakuru abagera ku bugingo n'abafite ubugingo haleluya arabwiriza ubugingo n'abafite ubugingo ubu ni bwo bugingo buhoraho ko bakumenya ma haleluya amakuru naya rero bwana sivile umunsi Yesu azoza akajana itorero amakuru naya iki gitabo kimubona nabiriya biri kuri lecture de la bible niko message lecture ligue pour la lecture de la bible nibindi biri mu mago nibiri mu tubati nibiri mu telefone n'ukuri kw'imana nta bibiri izogenda nta ni karatasi zovamo bizosigara birunze byose ko byakabaye hazasigara inyuguti ubugingo buzavamo ubugingo buzavamo hasigara inyuguti mwisi haleluya mugatawo kitwa imana y'imperuka mugabo umwe yaravuze sana nimba ari magesa ngo ehwe ni itsinda ry'abagore basigaye umunsi w'imperuka ngo aribaze ngo se bada ngo aramaze ngo se paste ngo kutwasigaye ngo arabwira ngo mwitonde turacyari ko tubifuatiriya ngo arafite bibiliya nini cyane ngo cyari ko babikurikirana muracyari ko mubikurikirana itorero ryamaze kugerayo bavandi haleluya ubu ni bwo bugingo ubugingo ni Yesu mwana w'Imana abafite uwo mwana haleluya bafite ubugingo buhoraho ya bwana sivyowe ya niba bwana sivyo kama bwira ikindi abakristo bibitseho muri isi abakristo bashobora kuba badafite amadiplome bashobora kuba badafite byinshi cyane n'ibibanza by'amazu abandi badafite n'amaviza ntanaho baraja kuva babayeho ariko icyari kigendereye bakigezeho bibitse agakiza twahawe na Yesu haleluya bibitse agakiza
akiza bavandi baravuwe tituza tukandikisha mwiranga mimerere ako gakiza ndi tituza tugatangaza karafashwe karafundegezwe yo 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 haleluya kwa hawa gakiza niyo niyo mpamvu y'umunezero niko shingiro by'ibyishimo n'agakiza twahawe na Yesu bona sivyo noneho habaye higi bona sivyo abisi haleluya muziki y'umuntu atazatinya imana n'igihe amaze kunebwa ariko umuntu wese uri mu bushuke bw'imana buri gihe ngo musozi iby'iryo jambo muhinda gashitsi nguko mwumvise wa munsi urushaho kubegera haleluya abandi bamaze kunebwa bajya bamenyera imana bazabubahuka imana bakareremba bakanywa pirimusi zose ziba bagasenga bakabesha igitangaza kikabaho bakavuga kundimi bagateranya byose ndiyagira igisumba ikindi byose bakabishorerana bibiri navuga ngo ibyo byose barabikora nk'abihorera ngo bagatekereza kompuranye na haleluya ibyo byose nibwo buzima bwabo niyo mibereho yabo nibwo buzima bwabo dufite agakiza katatubuza urugambo dufite agakiza katatubuza guteranya haleluya bakristo n'agakiza katatubuza gusambana n'agakiza katatubuza kuroga abantu bazima ariko Pawulo yabwiye Timoteyo bwana sivyo ari mu mibabariyo yari njiyo ariyo amaboko yarakaniwe umugongo haleluya aramubwira ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'imana rwacyahagaze ngo rwanditse ikimenyetso ngo uwiteka azabiwe ngo bavuge izina ry'imana bave mu bidatunganye haleluya imana izaba hashimwe imana izaba imana ntituzi muri sepake imana ntituzi muri za redimuti imana ntituzi ituzi mu mwana wayo imana ituzi mu mwana wayo bwana sivyo abisirayeli bigeze kugira murengwe ngo babwire Mose ngo ugende ubwire imana ngo turashaka kuyibona bwire imana ngo ibintu by'akazi turabirambiwe urumva pasiteri sira ngo tubwirire imana ngo ibintu by'ifamiye turabirambiwe ibi isivugana na Mose na Aroni na Miriamu ntabandi bantu babaha genda uyibwire ngo dukeneye kuyibona n'abana bacu n'inka zacu n'amabata yacu imbata zacu haleluya ubwire imana ngo ive muri birya byayo yitamurure iziserukwe mu baturage tuyibone genda genda mu mahema tuyibwirire ibibazo dufite uyibwire ngo yiyizire ubwayo inyura ha mu ngando tuyibonesha amaso yacu bwana sivyo ngo kandi icyo kitabaye ntituzatera intambwe nimwe icyo kitabaye ntituzova haleluya niwuzureba iyo ubuzima bwapfuye iyo umwijima wacuze umutima udusanga ibyo abantu basengera bidahuye n'ukuri kwavuye mu mana ni gute umuntu yosaba imana inzu izina rye riri mu gitabo cy'ubupfu ni gute umuntu yosaba kubaka inzu ingeso y'ubusambanyi iri mu mana niwuze umenyera niwuze urebera kamere niwuze umenyera isiko yasaze yasanga atuye mu mana babana babiri wikirara n'uwasigaye mu rugo kera nari nzi ngo wikirara
ngo niwe gito cyane kugeza amenye kuri kwavuye ku mana mwana asigaye mu rugo yakoze ibyaha nka bitandatu ha nibihe yakoze ko we yasigaye mu rugo icyambere cyamubayeho ngo iwabo habaye ibirori ngo ntibamumenyesha ko mu rugo rwase habaye ibirori batumira imirenge yosira koka ngo baraza barinjira mu nzu y'ibirori ngo ntiyamenya ko mu rugo rwase tiyamenya bafandi uzutekereza kuzomenya umunsi w'ibirori mu nzu y'Imana uzumenya uzubona uzomenyeshwa amakuru y'ibirori uzoyabwirwa nani iyo satana amaze gufata umutima aza utera guca umwijima inzira zigana ku mana ziga haleluya ziga siribangwa nicyo gihe umuntu azarara wagira ngo urarota aho worosa amakorasi aho worosa imana n'umwana ukazurota inyama utaguze imishito brushete zine ibikunduke bugacya ngo bakwikiye ku ijufi nibyandi ibyo bavandi nibyaba abandi kuko mu nzozi nta kizungu kibaye n'igisirimu umuntu azarota bingana n'uko mu mutima we hameze ariko Dawidi yaravuze ngo ahirwe bafite mu mitima yabo inzira zigana kuma haleluya bazabumva imana ikumva bazabaganira n'imana anongoneza rohone wangu mu gitabo cy'ibyahishuwe haravuga ngo umukwe n'umugeni barahamagarana ngo niba nawe ubyumvise hamagara we wovuga ko imana ari yawe tuzuyumva mu nzozi tuyumve mu ndirimbo tuyumve amasengesho mu nzira ijwi ryarazimye kupire general warangiza ukavuga ngo uri uw'imana ntiwibaze Abisirayeli ngo babwire Mose ngo tubwirire Imana ngo ize twayikeneye hano mu ngando ngo ize tubonane Imana ibwire Mose ngo babwire ngo nta muntu wombona ngo abeho mu yandi magambo ndi igihume ndi igitangaza sinza mboneka umbonye ntazabaho uzo wibaza umuntu akika ngo abonye Imana umuhungu umwe yaravuze ngo abonye Imana ndetse gute ngo abonye idolari ijana imana tuza tuvuga niba ari beniyo bavandi imana n'ubugingo bwahindutse n'ubugingo bwavuye mu rupfu bwinjiye mu buzima bw'iteka ryose haleluya abo yamenye kera yarabatsindishirije abo yatsindishirije bwana sefiwe ngo yarabatoranije kera abo yatoranije yabagiza baragwa ba bibiri irafuga rero ngo turi abana b'imana uko tuzamera ntikurerekana ni umurage tutazakwa ni umurage utabasha kubora ni umurage utanyeganyega muri isi turi abana b'imana muri kristo yesu abafite ibyo byiringiro muri bo nta kindi kiba hagaritse umutima bategereje gusa ku mwama zose wana sivyo Mose ngo arababwira ngo Imana yavuze ngo mwihangane ntimwoyibona kuko yobahumira ngo baramubwira ngo ugende uyibwire ngo ntituzotera intambwe imwe ngo Imana itaje niyo yeye imitwaro ubona tugendana ngo Mana kora ibi ngo nutabikora umurimo wawe uragawa ngo nudakora ibi ngo kora ibi ngo izina ryawe ngo rihabwe icyubahiro Imana ntihabwe icyubahiro n'ibintu byawe yahawe icyubahiro haleluya ubwo umwana wayo yatsindaga rupfu na kuzimu na sata ngo akazuka n'icyubahiro akicara iburyo bwikomeye data yo mu ijuru bwana sivyo mana yahawe icyubahiro kera mana ageze icyubahiro kera imyambaro y'imana ni itatu reka mvuge ibiri muri zaburi yaravuga ngo yambaye icyubahiro ngo yambaye no gukomera icyubahiro n'umwenda w'imana gukomera n'umwenda w'imana naho ibindi bisigaye ni ibinyabantu
icyubahiro gukomera gutungana iteka ryose nibyicaye kuri ya ntebe n'umwana w'intama w'Imana. Bwana sifiwe. Ngo bashatse kubona Imana, Imana ibwira Mose ngo genda ubabwire ngo kuri uriya musozi wa Sinai ngo bawuzitire, ngo bamare iminsi itatu tanka nta muntu ngo izamuka umusozi wa Sinai, ngo barawuzitirira bararangiza, ngo barangize barategereza umunsi wa gatatu ngo Imana iza kuyereka abantu. Nabo barahaguruka bava mu ngando, abagabo n'abadamu n'abana n'inka zabo ibintu byose bashira ku nzira ngo basanga Imana irahari tibare kuyitanga. Ngo Imana sinzi icyabaye, niba yarivuruguse, niba yareshaganije, niba ari gutayagize. Bibiliya iravuga ngo habaho ishuheri ngo ritigeze kubaho, ni ukuvuga ngo ni umuyaga w'ishuheri abantu baribura ngo babaza Mose ngo ese iyi niyo Mana wahoze utubwira Mana. Nyuma yabo ngo haba imirabyo irarabya ngo igikundi cya mbere gihita kiririma ngo gisubire iyo cyavuye. Nyuma yabwo waza inkuba ngo zirasa ngo babaza Mose ngo ese Mose iyi niyo Mana wahoze haleluya. Ngo nyuma yabwo Imana ngo yivugira mu mpinga z'umusozi ngo iravuga ngo ndi Uwiteka Imana nyiringabo. Ngo naho yagejeje ngo Mose nawe arayibwira ngo Mana nyiribihe ngo ufite ubwoba kiwongere kuvuga. Mose Imana yaravuze rimwe haleluya. Mose ndagira ngo mbabwire bafandi, ibitubamo umuntu wese umudamu arabyuka ngo Imana yarayimubwiye, abana muri sansikuru ngo Imana yababwiye, ibitubamo ese bavandi. Mose ngo Imana yavuze rimwe ngo abwire Imana ngo kiwongere kuvuga Mana, fite ubwoba ngo yumva ko amagufwa komangatana, ngo yumva ko kwama amavisa arareguka, ngo yongera kuyitakira yibwira ngo Mana ngo ntiwongere kuvuga ndapfuye Mana, ntiwongere kuvuga fite ubwoba Mana yaje. Soro mweretse kumbwira ngo Imana yamweretse ibintu ndetse bihe, ngo yamweretse ngo ibigori ngo bije kurenga kwa ruguru. None uko Imana yavuze gute ngo yaye ngo yabonye ibigori ngo bije kurenga kwa ruguru, none Imana yavuze iki ngo yabonye ibigori? None Imana bavandi wabonye ibigori bije kurenga haruguru, Imana yavuze gute? Mose umugaragu haleluya, ngo Imana yavuze rimwe ngo arayinginga aravuga ngo Mana nyiribihe ndakwingize ngo ntiwongere kuvuga Mana, fite ubwoba ndashengaguritse biranze Mana ntiwongere kuvuga Mana. Mujye mutekereza niba Imana ya Mose ariyo Mana yacu, mujye mutekereza niba iyi Mana bizeraga ariyo Mana twizera. Bivuga mu Heburayi ngo kuko Imana yacu ngo ari umuriro utwika ugakongora haleluya. Yohana ngo arayibonye, Bwana sifiwe, ngo mubonye cyo kubita imbere kupfuye ngo ararabirana ngo amukozaho kubaka aramubwira ngo humura Yohana cyangwa hembuka Yohana suka Yohana ndimbata mweneso, nari narapfuye none ndiho. Ujya kwibaza ngo ese iyi Mana turirimba, iyi Mana dusenga ya musaza umwe ubishize yarambwiye ngo bashamburiye umudamu umwe wagaze uririmba ukagira ngo ijuru riratutse, ngo bamushamburiye bari kumwe ngo arababara, niwe wagaze uririmba bakerekwa, niwe wagaze uririmba Imana ikavuga, ngo byamuteye kuja mu masengesho y'iminsi itatu ngo yingingimana. Ibi nibika Imana, nibiki bibaye mu rugenzi iri nishano kiriguye Mana, Mana nyiribihe, Mana yo kwizera ko dutunguwe niba arakiriguye. Ngo Imana iramubwira ngo nagenda tuze ngo gusambana n'ukuroga ntibizasubira inyuma,
ngo bizakubita umutwe kwijuru ngo kugeza Yesaya ngo nashaka bisengere nashaka reke ngo bizotumbagira numuvuto ku kurwego ngo bikubita umutwe ari kwijuru ariko ngo ba Yesu yaravuze ngo abo data yampaye ndabapfunitse mu biganza byanjye ngo nta ubasha kubavuvunura ngo kuko data wabampaye ngo arushobose tuma nimesigirwa na nguvu za Mungu abo data yampaye ndabapfunitse mu biganza byanjye yaravuze ngo nta numwe nazimije ngo nzabakuzanira bose data haleluya Kristo. Ha? Biblia yavuze ngo ntimwegere wa musozi wabashaga gukorwaho ngo wakagumuriro. Haleluya! Mwanditse wa Hebura ngo yandikira Abisiraheli ababwira ngo ntimwegere wa musozi ngo wabashaga gukorwaho ngo wakagumuriro ngo ntimwegere na cya gicu ngo cyari gifatanye. Ni ukuvuga ngo cyari gicu kuri uwo musozi umuntu yazagira gutya gakukura. Yagira gutya idore yagira gutya akavirirana ngo abandi bose bahagarara nkabari muri beto ha imana bwana sefiwe tuzima imana twa tuvugane gihumi ariko warantangaje wa mana we salomo ngo yubatse urusengero araruvugurura ararukabya araruvugurura ararwubaka amahanga aratabara republika irapomoka abantu baritanga wowe ara umunsi warutaha ngo abage inkazinga igihumbi nk'igihumbi ngo aravuga ngo ntibababarire ihaka niyonta ntibite kuhayerera niyarayibyaye ntimwite ku mitavu nimwinjire iyo musabukira ngo baratema barabaga ngo rubanda rw'Isiraheli rugandika ngo hagarara mu mukungu ngo arafuka aravuga ngo mana ngo y'umukambwe wanje Dawidi mana y'umukambwe wanje Dawidi mana ya data Dawidi Bwana sifiwe. Ngo arayinginga arayibwira ngo mana. Ngo ijuru ry'amajuru ryakubanye ritoya. Ngo isi n'intebe y'ibirenge byawe. Uza wicara mu ijuru. Isi ya ibirenge byawe agatsinsino. Ngo kakaja muri Aziya. Ibikumwe bikaza bihuruka muri Amerika na za Hawaii na Alaska. Uduhera cyo dukubita iburaya. Haleluya! Ngo isi yose iri munsi y'ibirenge byawe mana. Isi yose. Ngo iri munsi y'ibirenge byawe. Yaravuze ngo noje muhengeri uhantorere. Ngo noja kumpera sinyaje ngo amaboko yawe uhatorera mana ngo arangize ngo asaba imana arebwira ngo mana ngo ngaka kadurugu nkubakiye sinubatse vila ndakwinginga nemerera iyi ngando tungoze isoni nyuriramo abaturage baje batagira ngo none sindi kumwe nawe ngo arayinginga imana ngo iramubwira ngo sinza mba mu nzu zubatswe n'abantu nyabuna mana y'imbaraga ndakwinginze emera basunyuremo sinkubwiye ngo uturemo Bibiliya ivuga mu gitabo cy'ibyakozwe n'umwa 17. Ngo Imana ngo ntiba mu nzu zubatswe n'abantu ngo kigira iki kenye. Ya. Haleluya! Tuma da baza ko salari boya. E boende boende. Andu mani ya sokese ngudu. E dima ta ko sakisa. Imana ngo ntiba mu nzu zubatswe n'abantu. Niko kuri ku Imana isumba byose. Niko kuri kwima izi nsengero zose ziba kwis zose amachache zose kwa zakabaye Bibiliya iravuga ngo Imana ntiba mu nzu zubatswe n'abantu ngo kigira iki kenye haleluya wa ubahe wa mana we ubahe wa mana we utuye he wa mana we yaravuze ngo dore mpagaze ku ruginda komanga ngo umuntu niyumvishwe ijyanye ngo agakingura umutima wiwe imana data n'umwana wayo n'umwuka we ngo bizaza muri we haleluya ngo bizabana nawe ya andu mini yasoke salari boya yesu yaratwimuye adukura mu butware bw'urupfu adukura mu butware bw'umwijima ngo yari indogobe y'inyamaboko yahetabye umugongo no kwikorera imitwaro ngo atibutse mu ruhongo rw'intama atibuka twari turi mu kanyanga no mu ndaya ngo ahina umugongo araturengeza umuririmbyi aririmbira mu isanzure aravuga ngo yishyuye ya myenda yose ngo yanguze amaraso ye yategurije gakondo haleluya oh da la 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 la
muzani makuru tanzungira ntayo ndegeye nta kintu kindi aha nuko nababwira mukagira none ko ndasabiriza nukuri kw'imana niba ko gatima kandimo imana ikibaho insinda hasintera intambwe aha mu mufuka ariko rwararangiye yesu yaraje yinjira mu bugingo ntabwo impano isi itazonaka kandi iyo mpano yarandangije narangiza ubugingo bwarashe ya otakisa ko salari boya edimani yako salari budumbodu andu wini ya soke salari mwa imana ngo ikabwira Mose ngo ese bwa bwoko butagonda ijosi bwavuze ngo burankeneye bwa bwoko bwananiranye bwavuze ngo burashaka bwa bwoko buhora busubira inyuma mu mitima nibwo bwavuze ngo burankeneye manira Mose arambwira ngo bavuze ngo barakeneye kukubona mana bavandi muze mutekereza imana dukeneye tuyitegereje mu yiya nzira duhagaze duhagaze imana ibonerwa mu yiya nzira yanditse muri Yesaya 30 na kangahe no kuri haravuga ngo izitwa inzira yo kwezwa izitwa inzira yo kwezwa abanduye mu mitima onda masako salari boya abanduye mu mitima n'inyamaswa z'inkazi abakora ibizira ntanga abantu bagabanije imyaka urangana gute ngo yavutse muri 74 ari uwo muri 71 abandi wanasifiwe ngo ari ibintu bingahe bitandatu cyangwa birindwi biteka yanga ngo mumubereke izira haleluya ngo abanyabinyoma barimo ima ngo yanga ibinyoma n'abanya kandi hano hanze hari amakuru asavuga injiri ivuga ngo imana ngo yanga icyaha ngo igakunda nyiracyo abo ni abanebwe babyigishije kugira ngo bumvise abo banebwanye ko imana ntakibafiteho ariko si icyanditswe n'igitekerezo cy'abantu umugabo umwe w'umurevera w'umuyumbi yateye haleluya ndimo ngo nimuzamure ibiganza ngo bibiri iravuga ngo akaraye mu nda ngo kazinduka ku munwa ngo haleluya yewe kuraca umugani w'ababakoshanya turi muri dote ngo niko bibiri ivuga muba mu wiki muzamwumva icyo imana yavuze haleluya ariko Dawidi yaravuze ngo ijambo ryawe naribikiye mu mutima wanjye mana nicyo gituma ntazariyoba sinzavuga ibitari ryo kuko ari ryo ryuzuye ubugingo n'umutima wanjye Bwana sifiwe. Yesu Kristo uko yarari kera ni kwa ari nano haleluya usanga abaporoto baturirimba ni yule ho imana tugahita tuyohereza mu mifuka ngo imana yatugaburiye umwaka ushize ngo mungu ni yule ngo izatugaburira nano ngo imana ngo yitamuruye ukwezi gushize ngo nkabona wa mwenda urashize uko imirimo y'imana ntiraza kandi yose imana yavuzwe kuko imirimo y'imana ntabwo ari ukutwishurira imyenda abandi barayifanye kandi barasinziriye ariko reka mbabwire icyo iyo ndirimbo ibivuze ngo imbaraga nakiranye imana mungu ni yule imbaraga natangiranye muri 80 kugeza none kuva nakiriye yesu nk'umwami n'umukiza mungu ni yule abantu bageze kuri kusha y'ubukristu bwa gatanu bwa gatandatu amakusha navuge umugore w'umusamariya yesu yarambwiye ngo nuhamagara umugabo aramubwira ngo nta mugabo yesu arambwira ngo uvuze ukuri ngo wari ufite batanu none ubu ufite bangahe ngo nawe uwa gatandatu nawe si uwawe yaravuze ngo mw'abasamariya mwe ngo imana ya mbere ntiyari yo n'iya kabiri si yo kugeza kuri iya gatandatu mwamwibwira ngo murimo nayo si yo abantu batangizanye imbaraga muri 90 ngo buke 95 barazima ngo buke barasaba barabatura barazima barabatura barazima none ubageze ku bubyuke bwa karindwi barangiza bakavuga ngo nabwo buzorama ninde bakubwira ko ufite amahirwe yo kurama icyasenya ubwa mbere n'ubwa kabiri
ninde wakubwiye ko noneho bizohagarara bibiliya bavuga mu gitabo cy'abakorinto haleluya ngo kandi umuntu wese muri mwe ngo agume uko yari ameze ngo agihamagarwa bwa mbere imani ibe furaha ibe moto ube mani ile ile mani ile ya kwanza bwana sivyo moto ule ule niba reka ntunanga nkuru imana data watwese wa mana we sinkunani uzonsinde mbere ya 2 nanga ko bandi bazovuga ngo zijya mbaraga yagiraga ngo yarashize ngo aracyari uryo se ngo byararangiye cyanga nkuru Mango za kisalari boya. Ebuende. Niba. Iwabwiriza imbere y'abantu uziko nta ufite message y'ububandi yawe. Uzabumva utegereje kumwamazosa. Ha? Siko bimeze. Nta muntu nzi nijoro mumva z'abapfuye twagiye kuzura impinji. Nta nuzombonayo. Tegereje gusa kumwamazosa. Tumaini langu ni kumwona Yesu. Sina tumaini lingine. Hata nizikwe kaburini. Niwe wa kwanza katika ufufuo. Haleluya! Bwana si. Mega, uri mu byuka bwa kangahe? Uri mu ikanguro rya kangahe? Angahe yarakuze. Karebu yaravuze ngo imbaraga natabaranaga muri 40 ngo ufite ingahe? Mfite 85 ndacyatabara ngatabaruka. Imbaraga nizirya, amavuta narya. Haleluya! Mega bavandi, imbaraga nizirya, amavuta narya. Ibyishimo n'ibiryo umunezero he kwagiraga inyota niki cyayimaze kwagiraga wagiraga impamagasiyo mu mutima yo kurara mu masengesho niki cyayimaze kwaga gusoma biriya niki cyakubuje gusoma biriya ninde wakubuje gusoma biriya uyifite mu nzu kutagisenga tawa gufatiyeho icumu Konta, tau. Tiazasoma kanwa, hazasoma inyota mu mutima. Nago komwe murashaka kubona imana. Mwebwe. Nago komwe butagonga ijosi. Nago komwe bw'abagome, murabona imana. Ngo baravuga ngo turayibona. Mana ngo irabihorera, ngo baraza. Ngo imana irivuruguta ngo haba imirabyo irarabye pia igice ibihumbi inkuba ngo gi abandi ngo ri ngo abaye igishitsi kitigeze kubaho ngo mose umugaragu w'imana arasigara wenyine ngo inkuba zirakubita za nyuma ziriyongera imirabyo ngo hagarara nk'umusirikare wa Kristo ngo byose bimaze gutuza ngo imana irazira mubwira Bwana sifi. Haleluya! Ngiramubwira ngo abandi bose tuzovugana mwiyerekwa no munzosi. Ariko mose umugaragu waje ngo tuzovugana akanwa kuka. Amaso kuya. Haleluya! Ya. Mose umugaragu waje. Wewe na akanwa kuka. Amaso kuya. Zanjamvugana na zanjamvuga umve uvuge numve nduwiteka imana yawe umugaragu wanje mose kamabwira imisozi itatugira ntange amen bwana sefi umusozi wa sinai umusozi w'inyabihanga igoligoti calvary umusozi wa elayon umusozi wa mizetuni tuganire iyo misozi igira turangize dutange amen Tuganire umusozi wa Sinai. Tuganire umusozi w'inyabihanga i Golgotha Calvary. Tuganire umusozi wa Elayono cyangwa umusozi wa Mizetuni. Ni imisozi itatu tuganire gira turangize. Tuzamure ibiganza duhunde. Haleluya! Ah. Ya. Bwana sivyo. Imana ngo ntiyari ifite kwiyereka Abisiraheli.
kubera kugora kwabo niko kwayiteye kuza kubiyereka ngo irangize ntiyabereka nkayo ngo yiyerekana mu burakari butangaje niko niko Imana izigaragarira imitima yanduye Bibiliya iravuga muri Zaburi ya 34 ngo igitsure cy'Imana ngo kiri ku ngozi z'ibibi ngo Imana imare yo kwibuka kwabo mwise mu gitabo cya Yakobo Bibiliya iravuga igatanu ngo muzi neza ko abasambanyi n'abahehesi ngo bitere umuntu kwangwa n'Imana Imana ikamushyira ku rutonde rw'abanzi bayo Imana ngo yiyeretse Abisirayeli mu burakari mu nkuba mu muriro haleluya mu ishuheri sinzi ntabwo kumwe butagonda ijosi ntabwo kumwe bw'abagomemo ntabwo kumwe bwananiranye ngo rero rushi proposa amasira amubwira ngo reka mbarimbure mbamare n'Imana nzakorore mvuga irishanga kurage kiriya gihugu Mose arayibwira ngo yahe Mose arayibwira ngo yahe Mose arayibwira ngo yahe Mose arayibwira ngo yahe mwabwo kumwe bw'ibinani muramya Beori bari Beori abana ba mubanyuza mu mwotsi n'umuriro muterekera ibigirwama mana z'abanyamahanga none ngo mukeneye kumbona murambona mwabwo kumwe Imana ngo yiyerekana iri mu kuba yiyerekana iri mu muriro Imana yiyerekana iri mu burakari butangaje ku musozi wa Sinai niwe Imana yiyerekanye mu burakari butangaje niwe Imana yiyerekanye mu nkuba niwe Imana yiyerekanye mu birabyo niwe Imana yiyerekanye mu bintu bitangaje abara bose byana byabananiye kwihangana ngo asigara mose umugaragu w'Imana isumba byose siko bimeze tuje ku musozi w'inyabihanga Imana ngo ije kwiyerekana inyabihanga isiga inkuba isiga imirabyo isiga imihindagano n'ishuheri isiga cya gitinyiro n'icubahiro ngo izimeze nk'umwana w'intama bajana kubaga ni misozi itatu ngo ivuye kuri Sinai isiga y'uburakari n'inkuba ngo iza ku musozi w'inyabihanga ngo yirehereza amahanga yose ngo yarameze nk'umwana w'intama bajana kubaga ngo ntiyigeze abumbura kano za nkuba zari zasigaye ya mirabyo yari yasigaye bwa burakari bwari bwasigaye ngo acecekere imbere y'abamubamba ngo nk'umwana w'intama ngo abantu batekereza ko yakubiswe n'Imana ngo agacumitwa nayo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we ngo hashanyagurira u Rwanda ko rw'imihango rwaturegaga bamubamba yambaye ubusa afite imyaka 33 ngo ntiyavuka Petero ashatse guca umuserikari ugutwi aramubwira ngo kurwana si ukwawe Petero sigaho ngo atera ugutwa abaganga basubiyemo ngo basanga kutarigeze kugira n'inkovu nta trace ngo agusubizayo uko Imana yakuremye ngo ahishe imbaraga n'amaregiyoni azisubizayo arazibwira ngo musubireyo aha ni nyabihanga musubireyo ingabo ngo dusubirana y'inkota z'ijuru bwana sefiwe turi kumwe Imana ariko wa mana bwana sefiwe Imana ngo isiga byose ngo iza yiyoroheje ngo ihagarara inyabihanga barayicira bayitera icumu ryo mu rubavu ihisha za mbaraga ne rwa bubasha intego yayo ngo kwari ukugira ngo yigarurire umwana w'umuntu kwari ugushaka icyazimiye ngo igihuze agihuze na data yema barusha n'abaremererewe nimuze mu musange nyabihanga umusore umwe yagiziyere kubushize arambwira ngo umuntu yarambwiye ngo ese aziyandirimba isumba izindi zose ku isi ngo aravuga ngo ese niyihe data buja senise ngo arambwira ngo izindi zose
ngo ziva mu isi zija guhimbaza Imana ngo imwe yonyine niziva mu ijuru ngo ikaza hano mu isi ubushake bw'Imana ngo ni yayindi ivuga ngo aracezesha amaraso ngo igoregota n'ubu ngo genda umwikubita imbere ngo uvuge yuko wamubabaje ngo banguka vuba witinda ngo umukiza ataravayo dore ngo agutegeye amaboko Yesu Kristo yaje yoroheje asa mu shusho yoroheje ngo asingire buri wese abarushe abaremerewe abari mu byaha abari mu bicumuro ngo abirehereze ndagira ngo mbabwire ko ntacyahana kimwe Yesu atababarira iyi ni inkuru nziza y'umunezero Yesu ababarira ibyaha Yesu yeze ibyaha biri navuga ngo bana batoya ntimugakora icyaha ariko umuntu yagira ukora icyaha muri mwe ngo mumenye yuko dufite umurengezi kuri data wa twese uwo ni Yesu umwana w'Imana uwo ni Yesu umwana w'Imana Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana Yesu Kristo n'umunyembabazi nishitane ukukora Iyo Yesu n'umunyembabazi umusozi wa nyuma niho turangirije n'umusozi wa Elayon n'umusozi wa Mizetuni ya mbere ibiri Yesu yarayitambutse yahereye mu nkuba n'imirabyo arabisiga akomereza mu kwambara ubusa azorangiriza ku musozi wa Elayon na Mizetuni Bibiliya yavuga muri Hoseya ngo uzatabukamo kabiri igice kimwe burasirazuba ikindi burengerazuba ngo azaza mu nshusho zibiri umwanya umwe ngo azaza asa n'intare urundi ruhande ngo azaza asa n'umwana w'intama abamwemeye bose ngo azaza boroheye ateze amaboko avuge ngo nimuze muragwe ubwami bw'abatunganirijwe ngo uhereye ku kuremwa kw'isi nimwinjire mu munezero wa shobuja nimuze mwinjire nibwo nabo bazaririmba ngo nitaingia lango lake na sifa moyoni nitaingia kwa shangwe kubwa haleluya nitasema ni siku kuu Bwana ameifanya hozana nitaingia mbinguni ngo azaza asa asa n'intama azabonekera bamwizera atakiri mu ruhongore azongera aboneke atakivirirana atacyambaye ubusa azaba yambaye umwenda w'icyame azaba ari umwami haleluya azaba afite icyubahiro no gukomera azaba afite igitinyiro azaza azahamagara biwe abasinziriye bazakanguka bazuke niki tuzobona bwa mbere kandi ngo vuze imbere ri nitamutambuwa yeye kwa harama na majeraha yake tuzabona Yesu azaba agarutse ahagaze ku musozi wa Elayon bibiri yavuga ngo yeme bagabo bigarira haleluya ngo kuriya mu mubonyagi ngo niko muzongera kumubona agarutse ku musozi wa Elayon atakusanya ngano kwa garama kwa furaha hagara azahagara ya azahagara ku musozi azahamagara abasizi Amerika yetu iyo hagati uburaya bwose haleluya ngo azaba asa n'umwana w'intama abamwemeye bose bakizara izina aya makuba yamareho ngo duhumure dutegereze ngo icyampa kaza vuba haleluya tindiri ya wali nguru wa yinga twe ya weli yalo Mugabo witwa George yari umupagani mubi umupagani mubi agakora ibyambyo sudo umunsi mugabo nawe savirirana ngo arabaze ngo si unindi ngo yumvijwe iri mubwira ngo uyu mwana w'Imana ngo kuvuta arihana ngo kugiza none aracyavirirana ngo aravuga ngo ye baba we ngo kundi ko nahojeje umwana w'Imana ku musaraba ngo yihana ibyambyo satanga izikora ngo bahimba indirimbo baravuga ngo aracyezesha amaraso ngo kugeza none ahangaha bazatinya guhinguka imbere ye bazahinduka ubwoba busa nshuti yamburi iyo myambaro mibi Yesu akwambikiye yubukwe andu mini yasoke salari bwaya andu mbaza bozobozobo haleluya ukuri kw'Imana sindatekereza ngo icyo mpa amafaranga ya Bezos na ya Zuckerberg na ya Bill Gates ari mu bushinwa yose sindana yifuza keretse narwaye abazimu bampambiriye ariko gusiga itonyanga kimwe cy'amaraso ya Yesu igitonyanga cy'amaraso
tanto nyangiyeho numva tujije ah haleluya ariko nagazambesha mana yanje nagazambesha se ngo muntu ngo muntu uzu yabadaimoni bose bo kwisi nagazambesha abagabo bagakoka bagatanga ibintu bitabaho bakanshakiyo nagiye bakamvutsa nkoze kubeshisi kabeshisi nkayibesha nkayubika abantu bagasara ejo mu gitondo bakirwa bashaka ngo mbabeshe ndashimira igitonya ngaca maraso Yesu cyankijije ndashimira igitonya ngaca maraso Yesu cyankijije ah hallelujah ah bwana sifiwe sana bwana sifiwe sana ha tata truko ngo mwe nambiye ngo umuntu yamuhaye umuti wo gusambanya abagore nguwo yakeneye wese ubaho ngo yaramusambanishe kubera umuti bamuhaye ngo umunsi umwe ngo aja kureba ikorali yaziririmba ngo yari maze iminsi itatu mu mafungo yo korali ngo iririmba indirimbo ivuga ngo ne ema ya Golgotha ni kama bahare ko ngo bayiririmbiye haruguru ngo agira ngo isi yashize ngo ntiyamenye icyabaye muri isi ngo baravuga ngo ni kama bahare ko ngo ne ema tere nayo ya mirere obikije kabiri ntiyamenye byabaye ahita yiruka nkana wa mutaraterera ngo arababwira ngo ni muntu abare ndapfa ni musengere ngo amurambika ibiganza baba nkabista solo na base ngo bagere muri accompagnement ngo yumva ko aruhuka mu mutima wiwe ngo araririmbana nabo ngo mbinguni nitakapofika furaha itakuwa haleluya kuimba tu ya neema milele hata milele neema ya Golgotha aho amazuntu arimo amamodokari ntarimo indege ntizirimo amaviza ntarimo ibibanza n'amaparisera ntibirimo kuimba tu ya neema milele hata milele hashimwe imana yera ko uwo mugabo ba hashimwe imana yamuhaye gakiza kubuntu neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa ngwino winjire mu maraso ya Yesu ngwino winjire mu maraso ya Yesu ngwino winjire mu maraso ya Yesu kuri umusozi ngo azabari ntama ngo ari n'intare n'uruhande ngo azabwira abari bumoso ngo nimumve imbere mwankozi zibimwe sinigeze kubamenya ngo hanze hazasigara abandi nabande bandi haleluya abanyabinyoma abakunda kubesha bakabikora umugabane wa bavandi ya ukristo kristo tababazwa n'icyaha ubukristo butagandara budakora kiriyo iyo wabeshe nta bukristo buba ubundi umuntu aza konja mu gahanga agahonga isi kamushiraho agasigara n'amahirwe amwe gusa kugenda yihana mabwira andi makuru umugabo umwe yagize cyangwa narekera aho ngagira dusenga imana ah ondi maya lolo endi maya hari umwana umwe ubunyina rahinyamata niwe ndangirijeho ako namabwiye bushizana azarya kumanywa umwaka ugashira none umunsi yashize ngo bagira amasengesho na mugenzi we ngo bageze ku munsi wa 28 iwanywa icyayi mugenzi we arakomeza ngo agere imbere arapfa ngo amare gupfa wa mwana ngo araruharabaza ngo ariko mana ibimbamo uranzi ngo abwire imana ngo mana nereka igitabo cy'ubugingo ndebe izina ryanje nereka nguye umutwaro w'abagenzi baje ibwami takindi bakeneye kumenya muri isi tahandi bakeneye kurunguruka bakeneye kumenya niba amazina yabo yanditswe mu gitabo ngo bazimana ngo se mana mbamo ngo amari iminsi atarasubizwa nawe yaranze kuva aho ari inzara imaze kumurenga ngo imana iraza ngo imuhereze igitabo ngo narebe mu izina ryiwe ngo ahera ku ipaje ya mbere agera ku ya nyuma ngo asanga nta zina ryiwe ngo ribamo ngo bazimana ngo se mana iri teka nciriweho ndi mu isi nirinyabake nishano nyabake ngushije wa mana uwo mwana ari hano ubunyina rinyamata
uriya niwe yatumye ngo arankeneye ngo ze tubonane ngo uri hariya wicaye nimuzamara ko tuzese icubahiro ah mega mazina ya yaranditswe muri cyo gitabo wala se ya bazamugenzi wawe ngo izina ryawe ryaranditsweyo izina ryawe ryaranditsweyo izina ryawe ririyo ngo Imana iramubwira ngo Imana iramubwira ngo ari umuntu wari urwaye ngo amusaba kuza kumusengera mu rugo ngo aramwemerere ngo arangize ngo ntiyajayo Imana ngo iramubwira ngo ninde uzohagarara hera hayo ngo ninde uzazamuka umusozi wayo wera ngo nutanduye mu mutima ngo abameze nkawe batanze gahunda yo gusura umurwayi bakabeshe ngo ntibazokandagira muri icyo gihugu nicaba abandi bejejwe nicaba abandi bafuye tima ngo yagiye gushaka uwo muntu aramwinginga aramubabarira ngo amaze kumubabarira ngo yafashe igihe akadasenga nk'ubuyohere nk'uwenda gupfa arasenga ntazi iminsi yasenze ngo ijoro rimwe ngo abona ko Imana imuzanira cya gitabo ngo iramubwira ngo reba ku izina ryawe ririmo ngo yongera kurambura ageze hagati ngo asange izina ryiwe ryanditse mu nyuguti nini cyane ngo arakibumba aravuga ngo nibyo bize ngo jamani jina langu liko kule jina langu liko kule mbinguni izina rya Angel ririyo izina rya Angel ririyo izina rya Angel ririyo biramaze haleluya nibande bumva ko twabasengera nibave hasi uyu ni umwana ngo Yesu yandike izina ryawe uyu ni umwana ngo izina ryawe ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo ninde wumva nawe yoza hano yohagarara hwari tugasenga mu izina rya Yesu ye nashatse yego ese no gupatana hariya no kugira uti ha babyita uti mu kinyarwanda kurambagiza niko bimeze narashitse umukobwa twahuye naramubeshe mu kolega itangaza ndamubesha isi mushiraho ariko umunsi yashize Imana yanebukije ibinyoma nabeshe ndamujana hanze tujya kwicara ku kwese ndamubwira ngo ikinara kibeshe ikinara beshe kubera ko nzi neza ko Yesu naza nziturwa gukorwa n'isoni mbabarira ibinyoma byose nakubeshe dukomeze gutegereza Yesu arambabarira aransengera tegereje ko Yesu azagaruka n'ubu turubakanye nawe kadusabe apotre azasenge ubugingo bwawe ubuhereze Yesu akubera umwami n'umukiza jina langu liko kule mbinguni jina langu liko kule we jina langu liko kule zina ryanje ririyo zina ryanje ririyo mu ijuru izina ryanje ririyo izina ryanje ririyo mu nzu yawe turatsinzwe Imana y'imbaraga we bagaragu bawe bahagaraza imbere y'amaso yawe bifuje ko uyu mugoroba utarangira bafite umutima ubacira urubanza fai zaone merde negre zenevo
drimene fonde la sarua ginamo favoda rassive ebre gene dare me lo fraise nebre de gerie vausme de gerie rafferme zombre gene garia valebo tassoni biteye umuririmshere nimshara mga ngon tassoni fite uretzizi vjaha vjaj Taingia lango lake na sifa moyoni Nitaingia kwa shangwe ku Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya Hosana nitaingia kwa shangwe Itaingia lango lake na sifa moyoni Ai nitasema ni siku njema Bwana ameifanya Nitafurahi kufika mbinguni Tukukojeje isoni Satani Abera bahagaritswa hano kugukoza isoni. Ntacho bafana n'imikorere yawe. Ntacho bafana n'imvugo z'ibinyoma. Ntacho bafana no kwiganyira. Ntacho bafana no kwiheba. Ntacho bafana n'uburaya. Ntacho bafana no kwiba. Ntacho bafana no kubesha. Ntacho bafana. Ntacho bafana. Nikiva kuri Satani cyose. Aserme do benive. Yo ukubahagaza ari kubaha imbaraga mana ukubahagaza ari kubima amaboko y'isi ukubahagaza ari kubima amaboko y'ibihe n'amateka ukubahagaza ariko satana mwara mu buzima bwabo mu mitekereze yabo satana mware n'izina rya Yesu Kristo cyubahiro n'icyawe mana uhereza umugaragu wawe umugisha